Yatwongeye kubasura, inshuti bakunzi ba Rayon Yacu TV. Nk'uko bisanzwe rero, kuri Rayon Yacu TV tuba tubafite amakuru menshi agiye atandukanye. Ekipe ya Rayon Sport yatangiye kugenda yakira bimwe mu bikonyozi, aho ekipe ya Rayon Sport ikomeje kugenda yitegura cyane cyane ariko umukino wa Rayon Day ndetse n'umukino wa shampiyona muri rusange. Ariko ku munsi w'ejo bamwe baratangiye kugaragara mu kibuga, ubwo ekipe ya Rayon Sport irabikina n'ikipe ya Musanze. Si ibyo gusa rero, turaza gukomeza kugenda turebera hamwe amakuru y'abakinnyi bashya cyangwa se gahunda y'abakinnyi bashya uko iteganyijwe muri ekipe ya Rayon Sport. Simba ni njyenyine nk'ubisanzwe, mba ndi kumwe na mugenzi wanjye Boyista. Ya Boyista. Rero reka tugaruke nyuma y'aka karirimbo, dukomeza kugenda twumva, tugaruke tubabwira amakuru agezwe muri ekipe ya Rayon Sport. Rayon Sport, isaro ry'i Nyanza, ni ikipe kirangirira. Intego yanjye ni ugutsinda. Nitwa Gikundiro cya Ndabereye, umuvandimwe wa rubanda. Niba mugira ngo ndabeshya, mubaze abafana banjye n'abanyamakuru bari hano. Turaho Rayon Sport, Nyange, isaro ry'i Nyanza, Nyanza imena mu Rwanda, nta makuru n'ikirezi cya Kirisitu umwami na Muhamedi. Ngwino musore utsinda, agatsindagira imidari, umuriro w'ikirenga mu kurengera izamu rya Rayon n'u Rwanda. Ruhagoye mu Ruhango bayiharaze ibihozo. Ya bose rero, reka tubwire abantu ko ikipe ya Rayon Sport ikomeje kugenda rwose ishimisha abakunzi bayo. Nahoze mbona hirya no hino abakunzi ba Rayon Sport bakomeza kugenda bamwenyura. Modric, ahantu hose nabonye ari ibyishimo ku bakunzi cyangwa se ku bafana ba Rayon Sport ndetse n'abayikurikiranira hafi. Nabonye ari ibyishimo, banezerewe cyane. Modric, ngo ibikura nkota bitatu cyangwa se ibikonyozi bitatu Rayon Sport yasezeranyije abakunzi bayo byaba biri mu nzira, bimwe cyangwa bimwe byamaze kugera i Kigali. Nyuma y'uko ekipe ya Rayon Sport ibashe gutsindwa na Heroes ku munsi w'ejo mu mukino wa gishuti, benshi mu bakunzi ba Rayon Sport banatangiye kugenda mbona bacika intege, bati rwose niba ari ikipe dufite ntacyo tubijeje. Ako kantu gahise kanyibutsa inshuti yanjye yakubisaga comment ahantu ngo igice cya mbere cyarangiye ari igitego 1-1, ngo twishimye cyane tuvuga ngo Heroes ubu tugiye kugaruka tuyipakire nk'ibitego nka bitanu, ngo kugira ngo Musanze ibe ifite ubwoba. Boys, nyine uriya wari umukino wa gishuti, sibyo? Biriya ni amahirwe rero kugira ngo hagire ekipe ya Rayon Sport ntabwo bagombaga kwigora cyane cyane ko n'umukino wa mbere bakiriye bayitsinze. Rayon Sport yabashije no guhatakariza abakinnyi ko nka Saruwe, urumva dushobora kutamubona ku munsi w'ejo. Si we wenyine, ekipe ya Rayon Sport ku munsi w'ejo izaba ifite abakinnyi bagera kuri barindwi batazagaragara mu kibuga, nyuma ya ekipe ya Rayon Sport nyine igiriye imvune. Ariko hari n'abagira imvune mu myitozo, harimo nk'aba ba Adolphe, ba Bureze, abangaba ntabwo bazaboneka, ndetse n'abakinnyi bagiye batandukanye, ku buryo ku munsi w'ejo rwose harimo bamwe mu bakinnyi batazagaragara mu ikipe ya Rayon Sport bitewe n'imvune bagiye bakura kuri iyi mikino. Nkeka ko ariyo mpamvu rero ekipe ya Rayon Sport ishobora kuba yarakinnye yizigama. Modric, ndashaka umbabarire wenda twihuse, umpangire 11 wumva bazabanzamo ku munsi w'ejo kugira ngo Ku munsi w'ejo? Ya, ku munsi w'ejo rero twatakaje imbaraga mo hagati, sibyo? Mo hagati. Abenshi mu bakunzi ba Rayon Sport Ariko turacyafite Ndekwe, turacyafite, hari aba Oya, ariko benshi mu bakunzi ba Rayon Sport nabonye kuvunikisha Adolphe batangiye kugenda batakaza icyizere, cyane cyane ku mugabo witwa Bonheur. Bavuga ati rwose Bonheur uyu nguyu rwose ntacyo yadufasha. Bonheur ni umuhanga, nuko nawe Oya, Bonheur ameze nk'umuntu navuze, ariko nabivugaho Bonheur, ariko uyu nushaka kwivuge, Bonheur ni umukinnyi mwiza, ariko nawe arivangira. Ni umukinnyi Ni umukinnyi waba ufite agashahara ku mufuka ntagaragare mu kibuga. Yakomeje kugenda bigaragaza muri Espoir, urumva ko ari umuzamu mwiza, ariko nyine ni umukinnyi ngo nawe iyo afite akantu ntago yigora. Ntago ajya yihwanyagura. So rero Boy Star, ku munsi w'ejo birashoboka ko tuzashobora kuzabona wenda n'ubundi Bonheur ari mu izamu rya Rayon Sport. Urumva Ngendahimana Eric yaravunitse, bivuze ko uwitwa Mitima Isaac ndetse n'uyu mukinnyi Ndize Samuel niwe washobora gukina mu mutima wa defense. Ni mu gihe kuri gatatu k'ikipe ya Rayon Sport hashobora kuzaba hari Muvandimwe Jean Marie Vianney cyangwa se Ganijuru Eri, umwe muri bo niwe uzaba uri kuri gatatu. Uw'amahirwe. Ganijuru Eri niwe ufite amahirwe menshi yo gukina kuri gatatu. Ni mu gihe kuri kabiri ekipe ya Rayon Sport izaba ifite uwitwa Felicien ari uri kuri kabiri. Mu kibuga hagati rero, nk'uko bikomeza kugenda bigaragara, ubwo birumvikana kuri gatandatu Blaise yaravunitse ndetse na mugenzi we. Oya. Ndekwe se, Ndekwe buriya niwe wakina gatandatu. Master. Urahashyira Master. Master niwe ushobora gukina gatandatu. Ndekwe uramushyira ku munani. Ndekwe ashobora gukina ku munani ku munsi w'ejo. Ubwo ni mu gihe uruhande rumwe ruzaba rucaho Onana, mu gihe kandi urundi ruhande rushobora kuzaba ruri gucaho Haji cyangwa se Arsene. Umwe muri bo ashobora kuzaba ari guca ku ruhande rumwe, ekipe ya Rayon Sport ikazaba iri kwatakisha Musa Esenu. Haji ndumva ariwe ndi buhe amahirwe kurusha Arsene kuko Arsene ameze neza, Arsene ameze ameze neza neza ariko oya. Arsene araryoshye muri minsi. Oya, Musone. Utazabeshya abareyo. Ubwo Urwego rwa Arsene na Haji ni hano ni maka. Ni mu gihe kandi ubwo ngubwo tuvuga yuko wenda hari n'igihe uyu Arsene ashobora kubanza kuri pointe. Ubwo ngubwo n'ubusanzwe, ubwo ngubwo byumvikane ko uwitwa Haji yaca ku ruhande rumwe, bigatuma none Arsene abasha kubona umwanya, cyangwa se Onana agakina ku 10, Arsene agaca ku rundi ruhande. Ubwo ndumva njyewe ari ekipe dushobora kuzabona ku munsi w'ejo. Byumvikane ko Ndekwe ashobora kuzaba ari gukina ku munani. Bivuze ngo ibikonyozi cyangwa se ba bakinnyi bacu tubabikiye kuri Rayon Day. Birashoboka ko ku munsi w'ejo, kuko uyu munsi ikipe ya Rayon Sport yatangiye kugenda yakira bamwe mu bakinnyi bashya, bishobora rero kuzabona yuko wenda bamwe muri aba ngaba ku munsi w'ejo bashobora kuzabanza mu kibuga nk'uko dukomeza kugenda nyine tubibona, cyangwa se akaba yajya asimbuye kugira ngo wenda n'abakunzi ba Rayon Sport babashe kubona urwego bamwe muri aba bakinnyi bariho. Ubwo ngubwo rero dukomeje kuri abo bakinnyi. Umusonera, reka tuganire wenda muri make. Umukinnyi yaba amaze kugira urugendo rw'indege, amaze hafi umunsi wose agenda, sibyo? Ntabwo ari umunsi wose. Reka duhere nko kuri uyu mukinnyi uvuye i Bujumbura. Uvuye i Bujumbura uzi Kigali ni iminota 45, 45 nayo sinzi ko igera uri mu ndege. Uwo muntu yahita aza mu gitondo ukamujyana Ntabwo ari urugendo rukakaye. Mu myitozo nimugoroba ukamukinisha. Ntabwo ari urugendo rukakaye. Umukinnyi w'umuhanga yaza akigaragaza, ko twabonye Karebu ava i Burundi yaraje atakina umukino. Cyane ko nk'uyu Mbirizi n'ubundi yari amaze iminsi akora imyitozo. Ari mu ikipe y'igihugu yacanye n'imyitozo, n'ubundi yari amaze iminsi ayikora. Kuvuga ko ntabwo we ubwo reka mbe mushyize ku ruhande. Ariko rero uwitwa Mbirizi rero, uyu nguyu we urumva birashoboka ko rwose ku munsi w'ejo dushobora kuzamubona mu kibuga, kuko Mbirizi nta kabuza ko niki cyatuma adakina. Wenda umutoza ashobora kuvuga ati: "Wenda sinabashe kubana nawe mu myitozo, reka manze nsuzume abona akoresha mu myitozo." Ariko ku buryo yamugenda n'iminota mike agakina. Ku buryo yaza kumuterekamo we. Cyangwa se tumwitege kuri match yo ku cyumweru, birashoboka cyane. Nicyo ngiye kubwira kuri iriya match ya AS Kigali, wenda bariho twitega ko dushobora kuzabona bino bikonyozi. Byose bose birashoboka ko kuri uriya munsi bashobora kuzakina. Cyangwa se niba tukababikira kuri Boysta rero, ya nimero yawe, ya nimero rwose, ngo byanze bikunze amasaha make. Nakubwiye ngo impamvu mfite akanyamuneza n'abakunzi bacu, ubwo ndavuga abari kudukurikira live kuri YouTube channel yacu, abadukurikira live, tuba turi live. Modric, abadukurikira bambabarire barebe, namaze guterekaho agafoto rwose, ndakeye mu maso, meze neza. Meze neza cyane, birumvikana. Ngo witeguye ngo kwakira ya nimero yawe. Nimero yanjye yamaze kugera. Nguriya niwe wawe. Nose Musone, ni iyihe nimero ubona yasimbura iriya mu bitugu byanjye koko? Warambwiye ko wambara 10, nambara 9, ntabwo njye mba ndyamye kuri Onana rwose, uriya Bidasubirwaho, njye nimero yanjye. Uriya ni mubi cyane. Gusa nyine byumvikane ko ku munsi w'ejo ekipe ya Rayon Sport kandi iraba yakira undi mukinnyi mushya, nk'uko mwakomeje kugenda mubikurikirana, tubibabwira hano mu kanya gato cyane. Tubibabwira hano kuri TV, urumva, kuri TV yacu twakomeje kugenda tubigarukaho. Abantu bakugwa, reka mbone gusuza umuntu bita Flora. Flora yarambwiye ati: "Modric, ibi bintu ndi kugenda utubwira, ese ubihagaze?" Ati: "Nibiramuka bitabaye, uramenye mbikubwiriye aha ngaha rwose, hahandi duhurira sinzongere kuhakubona." Ndabizeza ko rero byanze bikunze rwose ku munsi w'ejo ekipe ya Rayon Sport irakira undi mukinnyi ushobora na guca. Tubona umukinnyi yamaze gushyiraho amasezerano. Bivuze ngo Haji na Arsene bafite akazi. Bafite akazi, ndetse no kugira ngo bazabanzemo ni ibintu bigoranye cyane, kubera ko Haji we biragoye, cyangwa se n'uyu Arsene, kuko uyu mukinnyi ugiye kuza ni Rompala Bokamba. Uyu nguyu ni umukinnyi uca ku mpande, urumva aca kuri 7 cyangwa se agaca kuri 11. Modric, uyu ni umukinnyi nawe ntegereje i Kigali. Ni umukinnyi muri make nk'uko nakomeje kugenda mbibona, nari mfite kare naje kugwa ku itike yiwe ahantu. Modric, mbona uyu mugabo noneho bitari bya bintu byo kuvuga ngo ubwa mbere barabimukoze, ubwa kabiri ngo Yarabidukoze, ahubwo ntabwo twabimukoze, yarabidukoze. Ubwa mbere bamuhaye itike, n'ubwa kabiri ubu noneho byanze bikunze. Undi umukinnyi, njye hari ikintu njya nibaza, sibyo? Sinzi wenda ukuntu abantu baba batekereza. Nibyo, aje mu kazi, sibyo? Ariko asa nkaho ari kwingingwa. Ese ubundi boss ubu ashobora kuza umupira ukamunanira? Modric ntabwo ino nimero, iyi nimero mu kibuga. Birashoboka cyane, birashoboka cyane. Twagiye tubona abakinnyi bazaga bakabirijwe ariko bikanga burundu. Ibyo birashoboka, ndabizi. Kandi ba Hazard muri Real Madrid bagiye baba ama flop kandi baravuye mu Bwongereza, abakinnyi beza. Ariko Modric urebye. CV y'uno mugabo n'amakipe yagiye akinira, ntabwo mvuga ko aje guflopingira. Gusa shampiyona mu Rwanda yo iri hasi. Nibyo iri nyine, hasi nibyo ndi rwose, kukubwira. Kuko twagiye tubona ba Ruvumbu baza bamaze igihe badakina, ariko ukabona araje Akaza igihugu cyose akagifata. Niyo mpamvu rero Birashoboka nanjye cyane nakubwiraga rero. ngo ntabwo uyu mukinnyi ari we mbona waba uje guflopingira i Kigali, ariko Modric, uyu mukinnyi, uburyo aba Rayon cyangwa se abakunzi ba Rayon Sport bamutegereje. Bamutegereje nka Mesiya. Rwose uyu niwe mucunguzi, iyi nimero 9 namba Boysa rero, uyu mukinnyi, ngewe ikintu nkomeza kugenda nibaza kuri uyu mukinnyi. Mu gitondo cy'ejo ngewe iyi nimero nzamara nambaye mu mugongo, namaze guterekaho, baze kureba, ndahita Nyine reba, nandikaho Boysa, izina. hari ibyakomeje kugenda bigaragara ko urumva ekipe ya Rayon Sport, kapiteni mushya arabitse. Arabitse. Niko navuga kuri ngewe, sibyo? So, hari indi nimero wahawe. Biri gukomeza kugenda bivugwa yuko, sibyo, uwitwa Emmanuel Okwi azaba ari muri ekipe ya Rayon Sport. Ni ibikomeza kugenda bivugwa. Emmanuel Okwi nawe afite ubushobozi bwo kuba yaca ku ruhande. Ibintu rero benshi bakomeje kugenda bibaza, dufite Onana uca ku ruhande, tukagira n'uyu mukinnyi Rompara aca ku ruhande, tukazaba dufite n'uwo Okwi nawe uca ku ruhande. Hano, Emmanuel kabisa. None abantu bakaba bakomeje kugenda bibaza impande za Rayon Sport ko zizaba ziteye Zirakomeye. ubwoba. Ni mu gihe ikipe ya Rayon Sport izaba ifite Osaruwe, ikagira Breze, ikagira Ndekwe mu kibuga hagati, ndetse n'ibirayi ko na Master burya arahari. Na Master arahari, Master nawe mu bihe bishize. Ni ekipe ya Rayon Sport kandi izaba ifite n'uwitwa Mbirizi, nawe dutegereje kureba urwego rwe, nawe bivuga ko ari umukinnyi mwiza Mbirizi nawe ngo uzaba ari muri umukinnyi ekipe ya Rayon mwiza Sport. Byumvikane ko ubusatirizi bw'ekipe ya Rayon Sport muri make buzaba butyane. Ariko se Modric, ubwo ubusatirizi, reka nemere ko byabaye ari sawa, ariko ndashaka ko none ugaruke inyuma muri ba myugariro. Modric, iyi kipe irubakitse, myugariro bimeze neza ku buryo- Impungenge njyewe natangiye kugenda ngira ni ibirebana n'uyu mukinnyi w'ikipe ya Rayon Sport bita Ngendahimana Eric. Ngendahimana Eric asa nkaho nawe niba ari izabukuru, sibyo? Niba ari izabukuru, asa nkaho rwose Ngendahimana Eric rwose imvune nawe si kuba zaragiye zimuzahaza, kuko dushobora kutazaryoherwa na Ngendahimana Eric akina imikino myinshi. Gusa amahirwe dufite Samuel, tukagira n'uyu mukinnyi wundi Jean de Dieu. Uyu nguyu nibo bakinnyi wenda baracyari bato, nta n'imvune nyinshi bafite, bashobora kuzadufasha. Ariko kuri Ngendahimana Eric, icyizere kuri njyewe Ntacyo kirushaho kugenda witeze. gitakara, yeah. Ntacyo witeze icyizere kubera N'izabukuru imyitozo umaze ziba zirimo. kubona uko ingana. N'izabukuru rega, Eric ntabwo ari umukinnyi mutoya, gusa ni Nyine, umukinnyi mwiza ni igihe ari umukinnyi muzima. mwiza ari muzima, ariko Modric uko yagiye atwigaragariza, ubwo ni abantu twese twafatanyije kureba imyitozo, hari uburyo twagiye tumubona. Ariko ntabwo ari umukinnyi mubi, no muri shampiyona yarabigaragaje ko atari umukinnyi mubi, kuko saison ya mbere yakinnye muri axe yakomeje kugenda yagiye agaragaza ko ari abigaragaza ko ari umukinnyi mwiza. umukinnyi mwiza. Rero Modric, reka tugaruke kuri ino nimero 9 iraba igera i Kigali ku isaha y'i saa 6 z'ijoro byanze bikunze. Uno mukinnyi ubwo ni ku itariki 5. Ya, bivuga ko ku itariki 5 rero uyu mukinnyi Lompala Bokamba, uyu nguyu rwose ashobora gushyiraho azaba amasezerano. ari i Kigali, aho uyu mukinnyi agomba kuza gukinira ekipe ya Rayon Sport. Byumvikane ko rero baba perezida baryama ku bibuga se. Modric aha hari Ako ubundi njyewe rero voice sibyo? Baharyame ntibaharyame. Ni uko wenda bidashoboka, iyo bano ba perezida baba bakurikira wenda nka TV yacu, sibyo, bazasinyisha abakinnyi benshi. Modric, reka nkubwire. Kuko abo basinzi wagira ngo bo niba nta bamanager bagira bazi kubarebera abakinnyi. Modric, impamvu ndi kuvuga ibi bintu, Ariko si bo gusa, no mu Rwanda nabonye ikipe ya Rayon Sports nanjye ishatse umukinnyi kubivuga. n'umukinnyi Nanjye w'umunyarwanda, kubivuga. mbona ikipe zitazitangiye kugenda wagira ngo zimwirukankaho. ni mwe jisho ribarebera. Ni Ni ukuvuga ijisho ry'andi makipe. Rega Rayon Sport, wibuka ko ni imirasire ya siporo None. hano mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo muri make ikipe ya Rayon Sport ibintu byose ni ibanza. Boys, rero ekipe ya Rayon Sport ku munsi w'ejo izaba iri gucakirana n'ikipe ya Musanze ku itara kuri stade regional ya Kigali i Nyamirambo, aho ekipe ya Rayon Sport rwose byitezwe ko itike ya make ni 2500 2,000. ndetse n'10,000. Byumvikana ko ekipe ya Rayon Sport uzahagera kare azabasha kureba match ya AS Kigali, kuko uzishyura match ya Rayon Sport azareba azareba na na match ya AS Kigali na Gasogi izakinwa ku isaha y'i saa 9. Ni ukuvuga ngo iyo saha y'i saa 9 ni saa 9, saa 9:30? Ni saa 9. Saa 9 zuzuye. Yego. Ni ukuvuga ngo umuntu uzagera hano kare umunsi w'ejo azareba ziriya match zombi, ariko Modric, ntabwo njye iriya kipe naza Oya, kuyireba njye rwose. oya, wayireba kuko ni ikipe muzamuhanganye muri shampiyona, ukareba urwego Wenda rw'abo bakinnyi nkareba ifite. urwego se rwo rwayo ku cyumweru, nibyo nzayikora. Ukareba n'uburyo ku cyumweru izaba imeze. Ntabwo So rero mfite Boys Star, amatsiko. reka dushimire abantu bakomeje kugenda batwereka ko turi kumwe 5 kuri 5 rwose, tubabwira ko rwose ibiganiro byacu murakomeza kugenda mubikurikirana mu masaha ari imbere, amafoto araba basesekaraho ubwo abakinnyi barakomeza kugenda bagera ku kibuga cy'indege, kuko imwe muri zo murakomeza kugenda muzikurikirana hano kuri TV zacu. Nizere ko rero mwamaze gukora subscribe, mugakanda kukazogera, tugiye ku uploadinga mukajya muhita mwakira ikiganiro 5 kuri 5. Nizere ko aho muri mumeze neza kandi mugubwe neza. Imana ikomeze kugenda ibarinda. Ciao ciao. Ciao. Barayifata. Umufana w'umwaka rwa Rutabura.